ibyo nababwiye bingana iki byose. Kandi Yesu aramye ati dore ndi kumwe namwe aho twari kumwe mu gitondo, ari kumwe natwe, yego ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ababyumvise mukamenya, kubera ko Yesu ariwe wabitegetse ko tugomba kwigisha. Bamara kuba bigishwa natwe tukigisha abandi, abemeye bakabatizwa mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ubu rero turi kuri misiyo ya Data wa twese, turi kuri misiyo ya Yesu Kristo. Niyo mpamvu gusoma byinshi nabyo bikenewe kugira ngo abaje muri aya materaniro baba bigishwa. Ariko kuko twese tumaze kwemera ko dukeneye kwihana, Imana idushoboze kwihana, bitegure Yesu mu izina rya Yesu. Tugiye kwigana muri uyu mugoroba amagambo akurikirana nayo twize nimugoroba. Ndashaka kureba umushyitsi waba yibuka icyigisho twaraye twize agashyira akaboko hejuru, abaye atarabona impano niteguye kumuha impano. Abayobozi baze kumva hafi bakore muri rwa rubago tugure impano. Ninde mushyitsi uraho wibuka icyigisho twaraye twize nimugoroba ashyira hejuru? Boneraho kubwira abashyitsi uzajya agira ikibazo mu cyigisho azajya yandika agapapuro akakazana kugira ngo ikibazo kizabanze gisomwe hanyuma gisubirishwe Bibiliya, kugira ngo mugisubire tumenye ibyahagenze gute, ibyahashize n'ibyahazagenze gute n'ibyahazaza. Mbere y'uko twungura ijambo ry'Imana, reka duce bugufi maze dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ukabera hose icyarimwe, ukabera no mu isi umunsi ku munsi, isaha ku isaha, umunota ku munota, isegonda ku isegonda, kuko utahabaye Satani yarayubitse isi. Turagushimye kuri umwami wa byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Umaze kuvukira mu isi, twabonye kuri Imana yihindura umuntu. Umaze gukura wakora icyaha, umaze kubambwa uranahambwa, umaze guhambwa urazuka, uzukana iminyago y'abera, intsinzi y'agakiza iraboneka. Urazamuka ujya mu ijuru, wicara iburyo bw'Imana Data wa twese. Iyo niyo mvugo y'umwuka, ariko n'ubundi ni wowe mu Mana. Urangije gusiga isezerano ry'uko utadusize twenyine, utadusize nk'imvu, dusiga Mwuka Wera. Bazabana natwe, azatubera porofeseri urenze abandi, azatwigisha byose. Turagushimye ko utadusize twenyine, uhabwe icyubahiro. Wadusigiye ijambo ryawe, wadusigiye Umwuka Wera ngo ritwigishe. No muri uyu mwanya ijambo ryawe ringanya nawe ubwawe ubasha, ntitwabasha kuribumbura tutagusabye ngo uridufashemo. Wongera usohoze icyo wasezeranye, tuzemo n'ubwo tuzatabarwa tunesheje kubwa Yesu Umukiza wacu. Amen. Tumenye ibyahashize, tumenye n'ibyahazagenze gute n'ibyahazaza. Abantu n'abahanga mu Banyarwanda bo hambere baravuze ngo burya utazi yagwa ntabwo amenya niyagenze ati, ntabwo amenya niyaga. Ntekereza ko abateraniye hamwe wese utamenya aho wagiye, utanamenye aho uri kuva. Buri wese uri aha azi aho yaturutse, azi n'icyamuzanye hano, nibyo? Kandi buri wese uri aha azi uko aza kuva hano, azi n'aho ari buze kugenza gute, azi n'aho ari buze kujya. Ndagira ngo wongere utekereze neza ko muri uyu mugoroba dukwiye kumenya ibyahashize n'ibyahazagenze gute n'ibyahazaza. Turafata Bibiliya zacu turambure mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya igice cya 46. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya turasoma mu gice cya 46. Turebe isomo ryacu ridufasha gukomeza icyigisho cyacu. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya turasoma mu gice cya 46. Abageze muri Bibiliya tugiye gusoma, turasoma ku murongo wa 9. Haranditse ngo mwibuke ibyabanje kubaho kera. Bibiliya mwagezemo? Bibiliya mwagezemo? Abageze muri Bibiliya muvuge ngo amen. Muvuge ngo amen mwumve. Aha, twagiye rero. Mwibuke ibyabanje kubaho kera, kuko ari
ni jye Mana nta yindi ibaho, ni jye Mana nta yindi tugejeje kutabasoma duhanye. Ninde uvuga aya magambo? Ni Uwiteka. Ku murongo wa 10 arivuga ikivugo, iki ni ikivugo cy'Imana. Uwiteka aravuga ngo mpera mu itangiriro nkageza he, nkavuga iki? Nkavuga iherezo, mpera no mu bihe bya kera basoma bya kera, nkavuga ibitaragenza tutabasoma, ibitarakorwa, nkavuga ni imigambi yanjye izagenza ite? Izakomera. Kandi nkavuga ngo ibyo nzashaka bingana iki? Byose nzagenza ne, nzabikora. Wabyumvise mutabera? Reka mbabwire ko iki ari ikivugo cy'Imana. Imana iti jyewe mpera he, mpera mu itangiriro, ni jyewe mu itangiriro, nkavuga n'iki? Iherezo. Erega ubwo ni Imana ivuze guhera mu itangiriro ikagera mu byahishuwe ni Bibiliya yose. Imana ivuga guhera mu itangiriro mu irema ikageza ku iherezo, haremwe ijuru rishya n'isi nshya. Iki ni ikivugo cy'Imana. Iravuga iti nta wundi tugenje gute duhwanye. Uwiteka avuga ati mwanwanya nande. Ntabwo Imana yacu twayihwanya n'ibishushanyo abantu barema bakabyitirira Imana. Ntabwo Imana yacu ihwanye n'umuntu twazamura tukamuha icyubahiro gikomeye tukamwita nk'Imana. Ntabwo Imana ihwanye n'umuntu twajya gukeza tukamwita data wa twese mu by'iyobokamana, tuyirengagije ko data wa twese ari Imana. Imana ubwayo yaravuze ati ntihakagire umuntu wo mu isi mwita data, niko Yesu yavuze, kuko data wa twese n'umwe ari he? Ari mu ijuru. Niyo mpamvu nta wundi muntu dukwiriye gusenga, nta wundi muntu dukwiriye kwiringira uretse Imana data. Bakunda Yesu mwe bamera irangara mu mwe bamera, nabo bari mu murimo ari kubwiriza hirya no hino mu mwe bamera ujye barangaza. Rero dushima Imana muri uyu mugoroba ko dufite data wa twese, data wa twese. Nta wundi muntu dukwiye gupfukamira. Ariko isi ya none yamaze kuzuza abantu bigize Imana. Yavuze ngo umuntu yitwa Papa, baravuze ngo ni data cyangwa data, data cyangwa papa, data. Ubundi ntibibaho. Nta muntu udashaka umugore ukwiye kwitwa papa, ntabwo bishoboka. Umuntu udafite umugore yitwa papa. Umuntu yitwa papa ariko afite umuryango. Nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ibyo rero ni ibindi bintu bihishe ibindi bintu. Ntabwo no mu isi Yesu wavuze dukwiye kwita data cyangwa papa. Ibyo bitandukanye n'ababyeyi batujyana muri ubu buzima, kuko ihangaha ni iyobokamana Yesu yavugaga. Ntabwo mu iyobokamana dukwiye kwita papa iyobokamana, oya. Niyo mpamvu mbonera kuvuga iki kintu mu Adiventisti wa karindwi. Ntabwo Abadiventisti wa karindwi babyara muri batisimu, oya. Uzabyara muri batisimu usanga dukora umuntu ati ndashaka umuntu uzabyara muri batisimu, oya. Ntabwo tubyara muri batisimu. Batisimu umubatizo ntawe uvuga ngo yarambera mama, yarambera papa, oya. Ahubwo dushaka abantu bazafasha umuntu kumukuza mu by'umwuka, bakitwa bahagarariye uwo muntu kumufasha mu by'umwuka, agira ikintu gikosore bizera. Ntabwo tubyara muri batisimu, oya. Ntabwo ari byo. Nta papa mu by'umwuka ubaho. Data wa twese nu Yesu yaravuze ati ntihakagire umuntu wo mu isi mwita data, kuko data wa twese n'umwe. Isengesho ry'Imana wacu turasaba ngo data wa twese uri he? Uri mu ijuru. Izina ryawe rigende gute? Ryubahwe. Ingoma yawe igende, ubwami bwawe bugende gute? Buze. Ibyo ushaka bikorwa mu isi nk'uko bikorwa he? Mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none. Uduhane imyenda yacu ukora duhane abari imyenda yacu. Ntuduhane ubitwoze, ahubwo dukize iki? Shitani ntugore turwanya no muri bwo dusiga mu izina ryawe. Nshuti z'Imana, ndagira ngo mbabwire yuko dukwiye gusobanukirwa neza iyi Mana. Ikivugo cyayo ngo mpera mu itangiriro nkageza he, nkavuga iby'iherezo, kandi nkavuga ngo imigambi yanjye izagenza ite? Izakomera. Uwiteka ati kandi mumenye yuko ibyabanje kubaho ni jye Mana, nta yindi duhwanye, ntayo twayishushanya nayo
ntayo twayibumba nayo, ntayo twayigereranya nayo. Ni Imana ishobora byose. Ababyumvise mutabera. Iyi Mana rero niyo itangiza umushinga wayo mu kurema isi. Tugiye kureba mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere. Itangiriro igice cya mbere. Iyi Mana twizera ntabwo turi mu gisome cyose tuzahagaruka, ariko Bibiliya iravuga ngo Imana irema ijuru n'isi, abasoma n'ibirimo bingana iki byose. Kandi Imana tuzirikane ko ari ijambo. Haleluya. Kandi ijambo yahoranye n'iki? Imana. Kandi ijambo yari iki? Tugarutse muri Yohana igice cya mbere, tugarutse ku Mana bwa Yesu muri Korowani ntagatifu, tugarutse ku Mana bwa Yesu muri Bibiliya yera, tugarutse kuri Yesu Kristo ko mu byaremwe byose nta na kimwe kitagenje gute, kitaremwe nawe. Uwo rero Yesu, Imana atangiye umushinga wo kurema iki? Atangiye umushinga w'ubutatu wo kurema umuntu. Nuko Imana irema ijuru n'isi n'ibirimo bingana iki byose. Umurongo wa mbere, mbere na mbere iki? Abageze muri Bibiliya, Imana yaremye iki? Abasoma ijuru n'isi. Isi yari itariho ishusho, yari iriho ubusabusa, umwijima wari hejuru y'umwegeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Umurongo wa gatatu, Imana iravuga iti habeho iki? Abasoma umucyo. Umucyo ugenza ute? Ubaho. Imana ibona ko umucyo ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'iki? N'umwijima. Imana yita umucyo iki? Abasoma amanywa. Umwijima wita iki? Ijoro. Uragoroba buracya, uraba umunsi wa kangahe? Wa mbere. Umurongo wa gatandatu, Imana iravuga iti nuko nihabeho isanzure hagati y'amazi, kandi isanzure rigabanya amazi n'andi mazi. Imana irema iryo sanzure, igabanya amazi yo munsi, igabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru yaryo. Bigenze gute abasoma? Biba bityo. Nuko Imana yita iryo sanzure iki? Ijuru. Uragoroba buracya, uwo ni umunsi wa kangahe? Wa kabiri. Twihute ku murongo wa 9. Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru ntateranire hamwe, aho umunsi hagenze gute? Haboneke. Biba bityo. Imana yita umunsi iki? Abasoma ubutaka. Iteraniro ry'amazi ryita iki? Inyanja. Imana ibona ko ari byiza. Nabwo Imana igenza ite? Iravuga iti ubutaka bugenze gute? Nibyo Imana iravuga iti ubutaka nibumeze ubwatsi n'ibimera bingana iki byose byera imbuto ku butaka, n'ibiti byera imbuto ku butaka, nuko zirimo utubuto twabyo. Igiti cyose cyera imbuto zikwiriye ubwoko bwacyo. Nuko biba bityo. Ku murongo wa 12, nuko Uwiteka nuko ubutaka bumeze iki? Bumeze ubwatsi. Hanyuma ibimera byose byera imbuto zikwiriye amoko yabyo, n'ibiti byera imbuto byera imbuto zirimo n'utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo. Nuko Satani amurwanya, ariko si umuneshi. Umuriro yawo byabijyanye, ariko turakomeje. Turi kureba Imana yacu ihera mu itangiriro ikageza no mu iherezo. Turi gusoma Bibiliya. Turakigeze ku murongo wa kangahe? Abasoma Bibiliya turakigeze ku murongo wa kangahe? Wa 14. Ukanegereze aho mbona hano hari aho ndambura simone neza. Tugeze ku murongo wa 14. Imana igenza ite? Oya 13 twari tutarahagera, si byose? Nuko buragoroba buracya. Imana nuko usubira ku murongo wa 12 nk'umuriro wagendeye twari tugeze, si byo? Ubutaka bumeza ubwatsi n'ibimera byabyo byera imbuto zikwiriye amoko yabyo, n'ibiti byera imbuto zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo. Imana ibona ko ari byiza. Abakoze kunyongera umwuka. Imana ibona ko ari byiza. Nuko uragoroba bugenza gute? Buracya. Uwo munsi wa kangahe? Umunsi wa gatatu. 14. Imana iravuga iti mu isanzure ry'ijuru habeho ibimva bitandukanya amanywa n'iki? Nijoro, bibereho kuba ikimenyetso no kwerekana
Yanditse 16. Nuko Imana irema ibiva bibiri binini, ikiva kinini cyo gutegeka iki? Amanywa, n'igito cyo gutegeka iki? Igice cyo gutegeka amanywa ni iki? Izuba cyo gutegeka ijoro ni iki? Ukwezi. Irema n'inyenyeri 17. Imana ibishyira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi 18. Kandi bitegeke amanywa n'ijoro bitandukanye umucyo n'iki? Umwijima. Imana ibona ko ari byiza. Wabyumvise mutabera? Yarabikoze ni byiza. Uragora uracya wari umunsi wa kangahe? Wa 4. Imana iravuga iti amazi yuzure mo iby'ingenzi byinshi cyane bifite ubugingo, kandi inyoni n'ibisiga biguruke mu kirere n'isanzure ry'ijuru. Nuko Imana irema ibifite ibifi binini byo mu nyanja n'ibintu byose by'ingenzi bifite iki? Abasoma ubugingo. Amazi biyuzuramo nk'uko amoko yayo yaje gute? Ari. Irema n'inyoni n'iki? N'ibisiga byose nk'uko amoko yayo yaje ate? Ari. Imana ibona ko ari byiza. Imana ibihiki umugisha iti mwororoke mugwire mwuzure isi mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byororoke mu isi. Urakora buracya wari umunsi wa kangahe? Wa 24. Imana iravuga iti isi n'izana ibifite ubugingo, amatungo n'ibikururuka nk'uko amoko yayo yaje gute mutujyana. Ari. Inyamaswa zo mu ishyamba nk'uko amoko yazo yaje ate? Ari. Biba bityo Imana irema inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yazo ari, n'ibintu byose bikururuka hasi nk'uko amoko yazo yaje gute? Ari. Imana ibona ko ari byiza. 26. Kuri uwo munsi nuko Imana iravuga iti turebe iki? Aha niho ndashaka kugera cyane. Imana iravuga iti turebe umuntu agira iki? Ishusho yacu agenza ate? Asa natwe. Ubwo ni mu Butatu Butagatifu, ni mu Mana, ni mu Mana Data wa twese, ni muri Yesu Kristo, ni muri Roho Mutagatifu, Mwuka Wera, Mwuka Muziranenge. Imana ihimbazwe. Turebe umuntu twarabonye muri Korowani aho Imana yavuze iri jambo. Muhamadi yanditse ngo Imana yavuze ngo turebe iki? Turebe uyu mwana azaba ikimenyetso cyo kugaragaza ubumana bwacu. Twarabonye muri Korowani surati ya 19, surati kuri ya ku gice kivuga Mariyamu. Twarabonye Muhamadi yabonye ko uwo mwana azagira ikimenyetso. Yari ari muri iyi nama. Ndagira ngo mbibutse ko iyi nama Imana yari iri kuyikora, ariko hano yari igiye gushyira mu bikorwa. Imana iravuga iti turebe umuntu agira ishusho yacu asa natwe, bahinduke benshi muri umwe. Abari muri Bibiliya bahindutse bangahe? Batwa bageze gute bari muri Bibiliya? Ubwo yaracyari umuntu umwe. Babaye iki cyo kujya Yesu ashimwe? Babaye iki? Babaye benshi muri umwe. Umva ya nkuru iri mu Byakozwe n'Intumwa 17:26. Aravuga ngo Imana yaremye amahanga yose mu muntu umwe. Imana iti turebe umuntu agira ishusho yacu asa natwe, ariko noneho uyu muntu muri we harimo abantu bahindutse benshi batware, kubera ko Eva yari ari muri Adamu. Haleluya. Yari ari muri Adamu. Adamu atabizi nk'uko Imana ifite inyoko muntu muri Yesu tutabizi, dusaba kubyizera. Adamu abonye Eva yasobanukiwe aho avuye. Iyo natwe dusobanukiwe tukabona Yesu, dusobanukirwa aho twavuye, dusobanukirwa agakiza kacu aho kavuye. Nta handi aho twavuye ni muri Yesu, nta handi agakiza kacu kavuye ni muri Yesu. Ababyumvise mutamera? Nshuti z'Imana muri aha, ndagira ngo mbibutse urukundo Imana idukunda. Adamu wa kera wacumuye ahagaze mu mwanya w'amateka y'inyoko muntu yacu. Niyo mpamvu hari hakenewe Adamu wa kabiri uza guhagarara mu mateka y'inyoko muntu bwa kabiri, aho Adamu yatsindiwe wacu, Kristo Adamu wa kabiri akahatsindira. Imana nihabwe icyubahiro. Ibyo yarabikoze. Nshuti yawe ukwiye kwibuka ibi ngibi byahashize. Nuko Imana yavuze iti turebe umuntu agira ishusho yacu ase natwe, bavemo umwe bahinduke benshi, bahinduke batware iki? Abari gusoma batware iki? Batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo ndetse n'isi yose n'igikururuka ku isi cyose. Imana irema umuntu
ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Umugabo ni iki n'umugore niko yagenje gute, niko yabaremye. Imana ibaha umugisha, Imana iragira iti mworoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, kandi mutware amafi yo mu nyanja n'ibintu byose bifite ubugingo, ibyigenza ku isi n'inka n'ihene mubiyore. Kandi Imana irababwira iti dore mbahaye ibimera byose byera imbuto, ihene ntimukazakoreho, inka ntimukazakoreho, ingurube ntimukazakoreho, mbihereye ibimera. Gatanga ka mbere ni Imana yahaye umuntu, kandi dukwiye gusubira ku isoko ya mbere. Kandi Imana irababwira iti dore mbahaye ibimera byose byera imbuto mu isi yose, n'igiti cyose gifite ubugingo gifite imbuto n'izindi utubuto twabyo bizaba ibyo kurya byanyu. Nuko kandi inyamaswa byose yo mu isi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ikintu cyose, nuko n'igituruka ku isi gifite ubugingo, bihaye ibimera bibisi byose muri ibyo kurya byabyo, bigeza bitabasoma biba bityo. Imana ibyo yaremye byose mukabona ko ari byiza cyane. Buramura buracya, uwo ni umunsi wa kangahe? Wa gatandatu. Mu itangira igice cya kabiri hakurikiraho bavuga ngo ku munsi wa karindwi. Hanyuma Imana ibona ko ibyo yaremye byose ari byiza, bavuga ku munsi wa karindwi Imana igenza ite? Igenza ite muri Bibiliya? Ndagira ngo uyu mwaka izashima we yaragiye ibumba mu mukungugu wo hasi, siko Bibiliya itubwira. Ibumbabumba mu mukungugu wo hasi, nuko irangije bihumekera muri icyo kibumbano. Amateka y'inyandiko zera avuga yuko iki kibumbano cyabumbwe cyapimaga metero 6 z'uburebure. Ndashima Imana yahishuye ibi. Uyu muntu iki kibumbano cyari gifite metero 6 z'uburebure. Ntabwo yari umuhutu mu by'amoko, ntabwo yari umututsi mu by'amoko. Aya moko y'amatanya amategeke yazanywe n'abadayimoni atsindwa n'izina rya Yesu. Ntabwo uyu muntu yari umutwa, kuko tumenyereye ko ari abantu bagufi gusa. Ariko uramutse ugiye mu by'amoko, wasanga mu bahutu harimo abarebare, wasanga mu batutsi harimo abagufiya, wasanga mu batwa harimo abarebare. Iyo ni ikinamico amahanga yazanye watanga abanyarwanda. Abadayimoni bihanze mu bantu baza kudusengera igihugu, ariko amateka yacu muri Adamu arasobanutse. Igihe Imana yabumbaga icyo kibumbano ngo cyari kirekire cyane, gipima metero 6 z'uburebure, abajya birata ubwoko ntihagira uwigereranya n'icyo kintu atubwira ubwoko bwabo. Ninde wamenya ubwo bwoko uretse ko yitwa umuntu waremwe ku ishusho y'iki? Uku gusigira bamwe tukaba inzobe, abandi tukaba imikara. N'isi yahindaguritse, bamwe bakaba bagufi, abandi bakaba barebare. N'isi yahindaguritse. Imana yari yaremye umuntu utunganye. Ni mu ndebe rero icyo kibumbano uko cyareshaga. Ijambo ry'Imana ritubwira iki? Bigira Imana yari imaze kubumbamo icyo cyobo, hari abajya bagera kuri bene wacu b'Abanyarwanda bashyize inyuma y'amateka, ariko ntawe ndakwinginze ntuzemere ko amateka aguherana. Aho bavuga ngo ni wowe ukwiye kurya ibirambo by'ihene zavutse, ni wowe ukwiye kurya ibirambo by'intama zavutse. Bakavuga bati nta wundi warya ibintu bisuzuguritse kuriya muntu. Yesu yaguhaye agaciro, ntuzongere kwisuzugura. Uri umwana w'Imana, ukwiye kubyemera, usigaze inyuma n'amateka, ukibuka amateka yo kwa Adamu yahashize. Imana yakuremye ku ishusho yayo muri Adamu, wihezwa n'amateka. Bajya basuzugura abo ngabo, ujya babaza ikibazo bababwira nti burya ko basuzugura. Ngira ngo mbibutse ko habaye umutwa wa mbere unyumve neza yaba yarabaye Imana, kubera ko bita amatwi abantu uko babyumva ngo nuko ari ababumbyi. Ariko Imana niyo yabaye umubumbyi wa mbere, niyo yafashe icyobo iragikata, irakibumbabumba, irakinoza kirashya, irangiza icyo kibumbano ikibumbamo umuntu. Ntabwo Imana yatangiye ibumba ikibindi n'inkono, yo yatangiye ibumba ikibumbano cyitwa iki? Kizitwa umuntu. Cyari kitaramuntu, cyabaye umuntu kimaze kuba umwuka w'ubugingo. Niwe mubumbyi wa mbere wabayeho. Niba rero ndeba bariya basigajwe inyuma n'amateka, uzamenye Imana kuko ni mukuru wabo, niyo yabaye umubumbyi wa mbere. Gabanya ibyo bibazo witeza mu bwonko ugateza n'abandi, jya mu murongo wa Bibiliya Imana igukirizemo. Nshuti zanjye, Imana yamara kubumba icyo kibumbano, turi mu byahashize, maze
maze biratubwira ngo igihumekera n'umwuka w'ubugingo Imana irahuhamo. Cya kibumbano yari imaze guhumekeramo uwo mwuka, Bibiliya irambwira ngo nuko icyo kibumbano cyari aho kitagira umwuka cyitwaga ikibumbano, ariko ko gihawe umwuka gihindurirwa izina. Icyo kibumbano Imana igihumekeraho uwo mwuka gihinduka ubugingo, ubugingo buzima. Imana icyita umuntu. Mu yandi magambo, umuntu agira umuntu nuko afite umwuka. Iyo umwuka wamushyizemo ntaba acyitwa umuntu. Nibyo mu Kinyarwanda iyo umwuka washyizemo umuntu tuzabireba imbere, bamwita iki? Intumbi cyangwa umurambo cyangwa umutu, kuko nta mwuka afite. Ariko na nyir'ubwingi yashizima hejuru y'umwuka duhumeka wa ogisijene, dukenera umwuka w'ubugingo muri twe. Dufite umwuka duhuriyeho n'amatungo n'ihene n'intama. Uyu ni umwuka wa ogisijene. Hejuru y'umwuka wa ogisijene dufite Imana yaduhaye. Dukenera umwuka w'ubugingo utwibutsa, ukatwereka Imana n'umuremyi, kandi uyu mwuka ukaduhatira kureka icyaha, tukihatira kureka tukazabona ubugingo. Imana yahumekeye muri aya mwuka w'ubugingo, yongere guhumekera ubwoko bwayo muri uyu mugoroba. Nshuti z'Imana, ndagira ngo mbabwire neza yuko Imana ariyo yabikoze. Nuko ndasoma mu mateka y'Adamu mu nyandiko zera, Imana imaze kurema icyo kibumbano cyitwa Adamu, igikuramo urubavu rw'ibumoso. Nkunda kubwira abantu n'abadamu mukatwirateho, ba mama bacu bagira urabubaha, ariko ntimukatwirateho natwe mujye muduha agaciro. Umuntu wa mbere wabyaye ku isi ni umuntu witwa Adamu. Abagabo muvuge ngo amen. Arahari se? Abagabo muvuge ngo amen. Ariko muvuge iyo base cyane, muvuge ngo amen. Umuntu wa mbere wabyaye ku isi akibaruka umukobwa w'inkumi w'ikitaro mwiza cyane ni umugabo. Umudogiteri wa mbere wakoze sezariyene akabyaza umugabo ni Imana. Iyo mudogiteri wa mbere wa dogiteri mujye kuba Imana, niba ubwo bwenge irabaga, ikuramo urubavu rwahe abasomyi rw'ibumoso, ikuramo iki? Urwo rubavu ruremamo iki? Umugore imwita nde? Imwita Eva. Iramumushyingira. Adamu atangira kuvuga imitoba, arabimenya, amenya aho Eva yaturutse, ko yatuwe mu mugabo, ko yavuye mu mugabo. Adamu arabimenya, aramubwira ati ibi ni igufwa ryo mu magufwa n'akarakamara. Iyo mpamvu iyo umuntu burya apfakaye bakavuga ngo kanaka yapfakaye, burya aba yapfuye akara. Aho bitarazamba Satani ngo bizabye, umuryango wabanaga neza ugasazana n'ibibazo binahari, umugore akihanganira umugore n'ibibazo bihari, akihanganira umugabo n'ibibazo bihari, umugabo mwiza akihanganira umugore n'ibibazo bihari, bagasazana. Niko zubakwaga. Umwe yapfakara, abenshi babaga basazanye n'undi yahitaga agenza ati. Kenshi iyo babaga bamaze gukundana cyane, babaga bazanye udufuti twabo, baratwemeranyeho, barababariranye, baramenyeranye, umwe yapfa n'undi akamukurikira, kuko babaga bakundana cyane. Ariko upfakaye bwa mbere kenshi, burya iyo apfakaye bituruka mu nshinga yitwa gupfakara, aba apfuye akara. Upfakara ni umupfakara. Adamu arabimenya ati iyi ni igufwa ry'amagufwa yanjye, ni akarakomara yanjye, azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo. Iyo nkumi nziza Adamu yari yibarutse biturutse ku Mana, imuhagarara iruhande. Erega Imana niyo itanga urubyaro. Haleluya. Ababonye abana mushima, Imana niyo yahaye Adamu iyo nkumi nziza cyane. Maze iyo nkumi baranezerwa ngo bya Edeni. Mu gihe gito cyane, gica cya gicaca abateje ikibazo ku itangira igice cya gatatu. Inzoka yarushaga inyamaswa uburiganya, inyamaswa zo mu ishyamba zose, isanga biramushuka. Murabizi ko byagenze. Arasoroma ararya, ashyiraho n'umugabo we, ishyano riba riraguye. Ariko iryo shyano ryaguye mu byahashize, hari harateguwe icyitwa inama y'agakiza. Haleluya. Imana mu kuremera ngo tureme umuntu, ariko umuntu nitumurema ko azacumura. Nuko Data wa twese na Yesu Kristo Mwuka Wera, Yesu Kristo muri iyo nama y'agakiza, narasomye baravuga ngo uyu muntu nacumura nzamucungura. Maze Mwuka aravuga ati uyu muntu nacumura nzagenda musure
handitswe ngo umwuka w'ukuri naza azatsinda abandi ab'isi, abemeze iby'icyaha, abemeze iby'amateka yabo yo kwa Adamu, abemeze ibyo gukiranirwa bagize muri Adamu, ariko nazabasiga atyo azanabemeza iby'amateka mashya Imana yabahereye muri Kristo Yesu. Abo byumvise mutabera. Mwuka Wera afata inshingano ati munacumura nzamufasha, nzamutsinda, nzamwemeza, nzamuhanira gukira ibicumuro bye, kandi nzamuhesha iby'amateka mashya muri Yesu Kristo. Niyizera azabona ubugingo. Imana inama yaterana yatuma twese ati nanjye nacumura nzamubabarira, akihana nzamubabarira. Muri uyu mubabaro ndagira ngo mbwira yuko yatuma twese hano yiteguye kubabarira. Yesu icyo yagombaga gukora yaracunguye. Mwuka Wera ari hano kugira ngo akore ku mutima wa buri wese. Niwumva ijwi ry'Imana ariko ntabwo ku mutima wawe Mwuka Wera uramukugendereye, niguhatangiye guhamagarira kwihana no kwiyegurira Imana. Nturirire, ni Yesu waje hano kugira ngo asohoze ibyo mu nama y'agakiza. Ibyo yasohoje tumusaba Karuvali byongere bisohore mu bugingo bwawe muri uyu mugoroba. Wihaniye kureka no gukiza ibyaha. Imana igushoboze mu izina rya Yesu. Nshuti yawe ndagira ngo mbwire burya hashize inama irarangira, maze inama imaze gutungana. Hano muri Bibiliya ibyari muri teori bishyirwa muri paratike. Imana irabisohoza, ireba umuntu umukungugu wo hasi, imuhumekera n'umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Umuntu amaze gucumura, Imana yateguye icyanzu azakiriramo. Hari amagambo nasomye hano, amagambo nasomye hano muri iki gitabo cyitwa Ubivuze Byose. Reka nyabasangiza byagenze bite. Ni ku cyigisho kivuga kuzura kw'ibihe. Icyo cyigisho ni icyigisho kivuga kuzura kw'ibihe. Amagambo nasomye aravuga igihe umuntu yari amaze kuremwa, Satani amaze kumucuguza, Imana yarebye uko byagomba kuzakurikirana. Andi magambo nasomye mbere y'uko dusoma aya ngaya ngo Imana Kristo afata umwanzuro wo kuzajya gucungura umunyabyaha. Nuko igihe iyo nama yari imaze gusohozwa, abamarayika barambitse inanga hasi umunyabyaha amaze gucumura. Nuko mu ijuru hose hacura umuborogo wo kubabazwa n'uko umuntu yacumuye. Ariko Kristo aza kujya imbere y'Imana Data wa twese, arasenga, bajya mu mwiherero n'Imana. Abamarayika bitegura kuza kumva ikintu kiri kuva imbere ya Yesu n'Imana. Ngo agaruka avuye imbere y'Imana yambaye kumwenyura, yambaye ishusho irabagirana, ngo atangariza abamarayika bera ko umuntu atagipfuye buheriheri, ko umuntu agiye gucungurwa yongeye gucibwa icyanzu. Haleluya. Maze ngo Imana ifata uwo mwanzuro. Kristo arebera ati rero ndagiye. Ayo magambo nayasomye maze kuyasoma aranezeza cyane. Kuri paje 131 mbere y'uko ngera mu Bivuze Byose, paje 131 hari ayo magambo reka nyasome mbere y'uko tugera mu Bivuze Byose ntayavuga nabi. Paje 131 ni mu nyandiko zera, haranditse ngo inama y'agakiza. Inama y'agakiza ubwo byagaragaraga yuko umuntu asimiye rwose, kandi n'isi yarasimiye rwose, kandi ku isi Imana yari yaremereye umuntu igiye kugungaho, igiye kuzwaho n'ibiremwa bipfa, kandi bigomba guhura n'imibabaro gusa, uburwayi n'urupfu, ndetse n'imibabaro yose y'uburyo bwose. Mu ijuru bagize agahinda n'umubabaro byuzuye ijuru ryose, nuko umuryango wose w'Adamu wagombaga gupfa. Noneho nabonye Yesu mwiza. Haleluya. Nabonye Yesu mwiza, maze mbona mu maso he hagaragara impuhwe nyinshi cyane n'agahinda. Bidatinze nabonye yegera umucyo warabagirana cyane, wari ugose Data wa twese. Marayika twagendanaga yaravuze ati ari kuganira na se ikiganiro gikomeye. Igihe Yesu yaganiraga na se, abamarayika barushijeho guhagarika umutima. Wa mucyo warabagiranaga wagose Data wa twese wadukingirije Yesu inshuro 3. Maze ku nshuro ya 3 Yesu arasohoka ava kwa se. Nuko turabona mu maso ha Yesu hari hatuje. Haleluya. Nta gihangayikishije cyangwa ikibabaje cyarangwaga, kandi harabagiranaga ubwiza butasobanurwa n'amagambo y'abantu. Nuko Yesu yamenyesheje
ijambo. Haleluya. Nuko Yesu yabwiye ingabo zo mu ijuru, yazibwiye ko yahoze yinginga se, ndetse yahoze yinginga se ko yagambiriye gutanga ubugingo bwe kugira ngo umuntu azacungurwe. Icyo kiganiro cyose cyaje gutangarizwa abamarayika. Igihe abamarayika bamara gutangaza ikiganiro, Yesu atera intambwe ya yindi yamuzanye, aza kuvukira mu nda ya Mariya. Nshuti z'Imana, Yesu ajya kuza mu isi wifuzwa ibihe byose, Jesu Kristo muri iki gitabo paje 24 baranditseho yabonye ibyakorerwaga mu isi biteye ubwoba. Nasomye amagambo mu mbere yo kugaruka kwe, uko byari bimeze muri icyo gihe niko bizaba bimeze. Ndasoma ngo icyo kinyoma cy'icyaha kimaze kwinjira mu ngobyi ya Edeni, uburyo bwose bwari bumaze kuba bubi cyane. Nuko Yesu yitegereje abona mu isi hatuze umwijima, icyaha cyari cyarabaye ubuhanga, naho ingeso mbi zari zarahindutse n'izera, kandi ingeso mbi zari zigize umugabane w'idini. Mu idini ntabwo gikanga icyaha cyarabaye ubuhanga ntacyo bitwaye. Yesu arebye mu isi ngo yabonye ubugome bwari bwarashinze imizi mu mitima y'abantu, kandi ibikorwa by'urugomo by'umuntu nibyo byari bihanganye n'ijuru. Nuko byaragaragariye isi yose kuretse ku bushobozi bw'Imana umuntu yari kubasha kuva aho yavuye. Ibigize ubuzima bushya n'imbaraga byagombaga gutangwa ku buntu n'uwamuremye gusa. Nuko hepfo gato baravuga ngo abaturage bo mu mibumbe itaracumuye, bagira ngo bamenyeshe ko iki gitondo muri aya mugoroba ko hari abandi baturage batuye ku yandi masi tutazi amaso yabo uko yasa n'uko baremye, ariko inyandiko ntikitubwira. Ayandi masi ataracumuye harimo abandi baturage, niko inyandiko itubwira. Ntabwo tuzi uko basa. Iyo tutaza gucumura tuba dufite amahirwe yo kuhamenya, ariko abitegura gusanganira Yesu bakihana, tuzongera tugere muri ayo masi tuzahura nabo. Amen. Haranditse ngo abaturage bo mu mibumbe itaracumuye, imibumbe itaracumuye bari bafite amatsiko yo kubona Yehova agaruka agatsemba abatuye kuri iyi si yacu. Kandi iyo Imana iza kubigenza ityo, Satani yari yiteguye gukomeza umugambi we wo kwigarurira ibiremwa byo mu ijuru. Yari yaravuze ko amahame agenga ingoma y'Imana atuma imbabazi zayo zidashoboka. Iyo iyi si iza kurimburwa, Imana igahita irimbura, yari kugaragaza ko ibirego bya Satani ari iby'ukuri. Satani yari yiteguye kurega Imana no gukwirakwiza ubwigomeke bwe mu masi yo hejuru. Ariko aho kurimbura isi, Imana yohereje umwana wayo w'ibyumvise butabera. Aho kurimbura isi, Imana yohereje umwana wayo ngo ayikize. Nubwo kwangirika n'urugomo byabonekaga mu bice byose by'abanyamahanga, inzira yo kubikiza yarateguwe. Kristo araza, izina rye rihabwa icyubahiro. Nuko mu byabashize twabona iby'inama y'agakiza. Nuko Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni bahishurirwa iby'inama y'agakiza. Igihe bahishurirwa iby'inama y'agakiza barabibwirwa. Narasomye ngo igihe Imana yamusangaga mu ngobyi ya Edeni, iramubwira iti Adamu, urwari gupfa humura ntukiri upfuye. Mu ngobyi ya Edeni ahabwa ihumure, arahumurizwa. Imana imwishura iby'inama y'agakiza uko byagenze, ko mu ijuru hateraga inama ko nta cumi azacungurwa. Nasomye amagambo akomeye ngo Satani yari yafashe Adamu na Eva yihutira kubajyana ngo bageze ku giti cy'ubugingo, bagende baragire mu cyaha, bazabeho badapfa, babyare bororoka. Imana yari yatanze isezerano ryo kubyara uhereye kuri Adamu, abantu bakabyara nta gupfa, ariko bameze nk'urukanga rw'amagufwa, bakajya birirwa batuka Imana bati Imana iyo utwite ikadukuraho, n'urwo twishe si ruto. Satani yari kubatsinze, akagira itsinze, akavuga ati icyo nagambiriye kugezeho. Ariko Imana igira ubwenge, ibibona mbere. Haleluya. Yohereza abamarayika batacumuye, barirukanga bakera babiri, iravuga ati mugende muhagarare ku giti cy'ubugingo. Nyamuneka tutabonesha ngo rirenze irya mbere, umuntu akarya akarabira mu cyaha. We Imana yagize neza, n'uru rupfu rurimo imbabazi z'Imana. Uru dusinzira hahirwa no kwapfira mu ki? Umwana. Uhereye kuri Adamu, abantu iyo bataza gupfa, uyu munsi murebe ku isi
basuka gusa Imana iratabara bamarayika basuzuma inkota mu kirere Satani agiye kubajyana Adamu na Eva asanga hari uburinzi bw'Imana nuko Imana ibiteye intambwe itangira igice cya 3 ku murongo wa 8 Adamu na Eva bagiye kumva mu mirindi Imana yahamagaye Adamu we uriye ati numvise imirindi yawe ngezane nihisha Imana iti mbese byagenze bite aho bareba itagice nakubujije Adamu ati reka dani wa mugore w'amaye wa mugore w'ibyo wakoze n'iki ati niyanzoka wareba icyaha kigaruka ku Mana hasohora amagambo yo muri Yesaya 53 yuko ibicumuro byacu ari byo yagenje gute yacumitiwe yashenjaguye gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro gishyirwa kuri we kandi imitima ye yagenze gute adukirisha hasohora amagambo Pawulo yandikiye Abakorinto ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yaguhinduye icyaha ku bw'abandi ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana abizera bakihana ibyaha byabo bitwa gukiranuka kw'Imana haleluya igihano kigaruka ku Mana icyaha kigaruka ku Mana nta kindi gisubizo Imana yagombaga gukora Imana yishakiye igitambo isanga Adamu na Eva iravuga ati muhumure ntimugipfuye haleluya niko ihumuriza umunyabyaha wese muri uyu mugoroba arurahanura ibyaha byawe uko byabingana kose ushobora kuba waribye byinshi warasambanye rwose n'uburaya bwarakunaniye kureka abantu baraguciriye witeka nawe ugucira akari urutege ijuru ryongera kukwihumura muri uyu mugoroba ngo humura urwo wari gupfara wari gupfiriye mugirire icyizere maze Adamu arahumurizwa Imana yavuga iti ntugipfuye habaye inama y'agakiza twateguye ko mu by'umuri uzacungurwa inama irahava Adamu ahabwa uruhu rw'umwambaro ushushanya gukiranuka kwa Kristo ahabwa itegeko mugenda utange ibitambo inyuma ya Edeni ubikurikize n'abana bawe kuko Mesiya azakomoka mu rubyaro rwawe kandi ibitambo niwe bizaba bishushanya nuko Adamu asomye amagambo avuga ngo Adamu mu ngobyi ya Edeni abwira Imana data wa twese ati data nyemerera ngume muri iyi ngobyi ntabwo nzongera gucumura ariko Imana yamubwira iti hoya ntabwo isezerano ryanjye gucungurwa riri aha genda ujye inyuma ya Edeni utange ibitambo niwe isezerano ryo gucungurwa kwawe rizaza riturutse mu rubyaro nzigira umuntu nk'uko inama y'agakiza yabiteguye Adamu ndasoma ngo yasohokanye umunezero mu mutima haleluya yasohotse afite ibyiringiro mu mutima byo kubabarirwa ntabwo byasabye amasengesho menshi yafatiye Imana ku ijambo ndakwinginga muri uyu mugoroba gufatira Imana ku ijambo kwizera kwawe gutuma ukira ibyaha byawe Yesu ari hano mu mukiza wagukize kubw'imbabazi ze mu byahashize tuhabona irema mu byahashize tuhabona Yesu Kristo mu nama y'agakiza mu byahashize tuhabona ubuturo bwera mu gitabo cyo kuva igice cya 25 Uwiteka aravuga ati kandi mundemere ubuturo bwera buri hagati muri mwe Imana ishaka gutura uyu munsi wa none mu mutima w'umunyabyaha icyo gihe ashaka gutura mu ihema ry'ibonaniro ry'ibigaragara abisirayeli bazengurutse mu mahema Imana igatura muri bo ariko uyu munsi ikeneye gutura mu mutima wawe iyo dusubiye mu buturo bwera mu byahashize ibyarimo byose byashushanyaga Mesiya ibyarimo hari igitereko cy'amatabaza cyashushanyaga Yesu Kristo muri Yohana 8:12 Yesu ati ni jye mucyo w'isi ibyari mu buturo bwera byose byashushanyaga Kristo ameza y'umutima mu buturo bwera yashushanyaga Kristo Kristo ati ni jye mutima w'ubugingo haleluya kandi ibyari mu buturo bwera byose igikarabiro cyashushanyaga Kristo ko ari we weza abanyabyaha ibyaha byabo aho umutambyi yakarabaga ibirenge agiye kwinjira mu mirimo y'ubuturo kandi ibyari mu buturo bwera hari igitambo cyashushanyaga ntama w'Imana uzakuraho ibyaha by'abari mu isi kandi ibyari mu buturo bwera hari umwenda ukingiriza ahera cyane uriya mwenda washushanyaga Kristo umwambaro wo gukiranuka Kristo yambika umunyabyaha kandi mu buturo bwera hari igisanduku cy'isezerano y'Imana yari irimo amategeko 10 y'Imana tugeze mu cyumba cy'ahera cyane bivuze yuko ingoma y'Imana igomba kugira amategeko ayigenga abayiyoboka bakagira amategeko ayigenga kandi mu buturo bwera muri iyo sanduku harimo inkoni ya Aroni irabije uburabyo bivuze ko Imana ifite ubuyobozi igomba kuyoboza itorero ryayo kandi mu buturo bwera harimo urwabya rw'amano bivuze ngo urwo rwabya rw'amano manu ni ikiribwa Uwiteka nukwiye gutunga ubwoko bwe ariko reka mbabwire ko hejuru y'iyo sanduku y'isezerano hariho abakerubi babiri batanze amababa bashushanya bitwaga intebe yitwaga Shekina yitwaga intebe y'imbabazi n'abayihongerero bivuze ikintu gikomeye muri uyu mugoroba ngo n'uwawe yaracumuye ku Mana akanga ubuyobozi bw'Imana akanga ukuri kw'Imana akanga ijambo ry'Imana akanga igitambo cy'ikaruba akanga umubatizo wa Bibiliya igihe kikaba kirekire ibyo byose yabyirengagije akica amategeko y'Imana
ariko hejuru y'intebe y'ihongerero hari intebe y'imbabazi n'isanduku hejuru. Umunyabyaha wiyamye ibyaha bye, imbabazi z'Imana akihana kwegukira Imana, akiyegukira uburyo bwose yagize, imbabazi z'Imana ziri hejuru ya byose, Imana izamubabarira. Bangahe babiri mugoroba bavuga bati turifuza kwakira izo mbabazi z'Imana, ibyo twacumuye Yesu yongera bitubabarira bitubature bakagira batya. Imana imbabazi hejuru y'amategeko yayo mwirengagije, hejuru y'ubuyobozi bwayo mwirengagije, ibarebane imbabazi ku buntu bwayo nk'uko yabisezeranye. Imbabazi z'Imana zisaba imitima yanyu ndabibifurije. Ndagira ngo mbabwire inshuti z'Imana turi gusoza, Imana mu byahashize n'umuremyi mu byahashize n'agakiza mu byahashize byose byarimo byashushanya agakiza kanjye nawe, ariko ndasoza mubwira ngo hari n'ibyahazaza bigiye kuza. Turasoreza ku isomo ryo muri Danieli twagiye turi kuvuza igice cya kabiri ku murongo waho wa 24. Danieli arareba, amaze yerekwa ibintu byose uko byakurikiranye. Hari ibintu Danieli yabonye, yabanje kureba abona igishushanyo Umwami Nebukadinezari yaremye. Icyo gishushanyo gihagarariye ubwami bune ku isi. Umutwe w'igishushanyo wa mbere wari izahabu, wari uhagarariye ubwami bwa Babuloni bwabayeho muri 305 mbere y'ivuka rya Yesu. Nuko Babuloni iza guhangwa n'Abamedi n'Abaperesi, abona igituza n'amaboko byashushanyaga byari ifeza n'iki n'umuringa. Ibyo byashushanyaga ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwarabaye buvaho bwaremewe no kurona Dariyo. Agiye kubona abona inda n'ibibero byari icyo basomye, byari umuringa, byashushanyaga ubwami bwa gatatu bw'Abagiriki bwayobowe n'uwitwa Alexander Rugara. Alexander Rugara afashe isi mu gihe gitoya, arinezeza mu binezeza by'isi arapfuye, asimburwa n'abagabo b'ingabo bane, uwitwa Sirikusi, uwitwa Lisimakusi, uwitwa Kasanderi n'uwitwa Peterumi. Baramusimbura ngo babashe kuyobora isi yose, ariko biranga nabyo birabananira. Ubwo bwami busimburwa n'ubundi bwami bwa kane. Babonye Danieli igishushanyo, yabonye ari ibyuma bivanze n'iki n'ibumba. Tugiye muri Danieli igice cya karindwi, Danieli yongeye kwereka ubwo bwami mu buryo bw'inyamaswa ye. Iya mbere yayibonye yarasaga n'intare, yari ihagarariye ubwami bwa Babuloni nanone. Iya kabiri yayibonye isa n'iki, abasoma yasaga n'iki n'idubu, yari yegutse uruhande rumwe, yari ihagarariye ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Abona inyamaswa ya gatatu yasaga n'ingwe, yari ihagarariye ubwami bw'Abagiriki. Abona inyamaswa ya kane, ariko iya kane ayibonye abona ari inyamaswa itagenje ite idasanzwe, ngo yari ifite itandukanye n'izindi zagenje gute zayibanjirije, imutera ubwoba. Iyo nyamaswa tuzareba imbere byayo, yamenaguye ibintu ibisigaye bisibangisha iki amajanja. Tuzareba kumenagura kw'iyo nyamaswa ukuntu yamenaguye n'ibyari yamenaguye ibisigaye kubisibangisha amajanja ite muri iki gihe. Iyo nyamaswa Danieli ayirebye imutera ubwoba. Iyo nyamaswa ni ubwami bwa kane, nibwo buyoboye isi mu minsi ya none, kandi abantu bo mu isi bose barabukeza. Bwongeye kugira ububasha, takoze bwari bwarakomeretse uruguma rwabwishe, ariko uyu munsi bamaze gukira, rumaze kwigarurira leta zo ku isi zose. Abantu bo ku isi bose ni kubashyira mu kiganza cyabo. Danieli abonye ubwo bwami burabutera ubwoba, bumenagura ibintu bisigaye bisibangisha iki amajanja. Danieli arareba, amaze kureba asobanura umwami inzozi yari yarose, yabuze ubusobanuro bwayo. Hashize imyaka irenga 600 izo nzozi ziroswe. Danieli azisobanurira umwami, aravuga ati nawe ntuzahoraho, ubwami bwawe nawe buzavaho, n'ubuzabukurikira buzavaho, n'ubuzabukurikira buzavaho. Ubwa kane buteye ubwoba ku murongo wa 44 w'igice cya kabiri cya Danieli. Nuko Danieli bagiye kubona abona ibuye ritari kubandura kiziki z'umwana w'umuntu, abona riramanutse ni ku mwami yari yarose. Tubaribonye mwami ati naribonye iryo buye. Danieli biri kuvuga n'ibyo ati maze iryo buye baribonye riramanuka rikubita cya gishushanyo, ati naribonye. Igishushanyo kiramenagurika cyose gihinduka nk'umukungugu, ati naribonye. Aramubwira ati reka musobanurire umwami, ubwami bwawe buzavaho, buzabukurikira buzavaho, buzabukurikira buzavaho. Ubu bwa kane buriho ku nyamaswa ya kane, ku gishushanyo cy'ibyuma bivanze n'ibumba. Nuko bagiye kubona abona iryo buye rirahanitse. Danieli aratanga mu byahaza, aravuga ati nuko ku ngoma zabo nubwo baba bakomeye bate, nubwo baba bafite ibikoresho bikomeye bate, nubwo baba bafite isi barayigaruriye gute, Danieli arareba afite
ati numva ku ngoma z'abami Imana yo mu ijuru izimika iki izimika ubundi bwami butazahamuka bwami butazaba mu jenoside bwami butazaba mu inzara bwami butazaba mu gusonza bwami butazaba mu gupfaka bwami butazaba mu gutanga n'abagabo bwami butazaba mu gutanga n'abagore bwami butazaba mu gucyurirwa n'abo twakoreye bwami butazaba mu bakoresha badushyiraho ku gahato bwami butazaba mu sida na kanseri bwami butazaba mu diyabete ku ngoma zawe Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazahamuka ibyo Daniel yabonye ni Yesu Kristo kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse rikomeza iki imfuruka iryo buye ni Yesu Kristo niryo ab'isi bari kureba rikabatera ubwoba bakabona rigiye kugwira isi ayo ni amarembo ya gihanuzi Kristo ari mu nzira agendete iryo buye ni Yesu ugiye kwimika ubundi bwami butazahamuka kandi abo yashaka kuzabesha muri ubwo bwami arabahamagarira kwiyandikisha muri uyu mugoroba ngo bemere kwandika mu gitabo cy'ubugingo bandukirwe mu gitabo cy'abarimbuka nahindukira amaso yose azagenza gute azamureba ariko igihe azaba agarutse bamwe bazicwa mu bwiza bwo kuko banze kwihana ibyaha ariko igihe azaba agarutse abandi bazavuga ati gira Imana yacu twategereje tuzanira iki ituzanira agakiza muri uyu mugoroba reka dushimire Imana mu byo hashize ko yaremye ijuru n'isi n'inyanja wabyumvise mutamena reka dushimire Imana mu byo hashize ko inama y'agakiza yabayeho ku bwacu wabyumvise mutamena reka dushimire Imana ko mu byo hashize habaye ubuturo bwera bwari ishusho yo gucungurwa kw'abanyabyaha ababyumvise mutamena reka dushimire Imana ko byari mu nama y'agakiza mu buturo bwera byasohoreye ku musaraba i Kalvari Kristo wanjye akabambwa ku bw'agakiza no kwizera tukabamurwa tugahabwa ubugingo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro reka dushimire Yesu Kristo udutangariza mu by'ahazaza ngo tuve muri iyi si muramu turita tumereye neza twiyane ibyaha byacu tubasha kubwitegura bifurije imyiteguro myiza bifurije kwihana no guhinduka bifurije kugira amahoro mu mutima mumaze gukura imanza mu mitima yanyu mufashe imitima yanyu kutabacira urubanza natwe ibyaha byanyu musabe imbabazi abo mwahemukiye mwiyunge na bagenzi banyu n'Imana mugira amahoro mu mutima tumutegereze dufite kwizera dufite ibyiringiro byo kubabarirwa ibyaha ku bwa Yesu Umukiza wacu ni bangahe muri uyu mugoroba bavuga bati mwami Yesu utarahindukira abahanga bari kureba bagatinya ibimenyetso biragaragara ese abantu bazavuga bati iyo mufata inkoni mukadukubita hari twari kumva inkoni ni ijwi inkoni ni imitsi irenga inkoni ni uyu muntu uvuga cyane kugira ngo ubashe kumva igihe ibyago biri mu ngo bizaba bimanutse barazavuga ati iyo mutukubita inkoni ni ukuri gukubitwa ni ukumvira muri uyu mwanya ntabwo twakubita amategeko yaduhana leta yaduhana kandi natwe ntitwaba abarwanyi inkoni Imana igukubita ni ukukubwira ngo itegure niba umutima wawe ukoma ukaba ukeneye kwiyegura Yesu umwami wawe n'umukiza yahindukira akazakujyana ndagusaba uhaguruke maze tugusengere mushyitsi waje Imana iguha umugisha hagurukira aho uri maze dusengere Imana iguha umugisha mushyitsi uraha wifuza kuzasanganira Yesu udakozwe n'isoni ndakwinginze mu izina rya Yesu hagurukira aho uri Yesu akwakire hagurukira aho uri Yesu akwakire Pawulo yaravuze ati ubutumwa bwiza ntibukoze isoni kuko muri bwo harimo imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese agakiza kuva ku mwiyuda ukagera ku mugiriki Imana ihabwa icyubahiro haleluya uhaguruka uzakubita byose iryo buye Yesu Kristo ugiye kwimika ubwami butazahaguruka akeneye kwimika ubwo bwami mu mutima wawe hagurukira aho uri tugusabira umugisha Pawulo yaravuze ati ubutumwa bwiza ntabwo bukoze isoni kuko muri bwo harimo imbaraga y'Imana ihesha uwizera agakiza uriya mukobwa gusa se haguruka nawe ndabizi neza ukeneye gusengerwa nshuti yawe ndasabye amagambo nk'uko berekeje igitarahava hakabona ngo niko bw'iyi kuki izagaruka mu rubanza ukabona Yesu yaraguhagaze imbere yo kuguhamagara nshuti yanjye mbese kubera atari imbere hagateye ubwoba ko ibyago biri n'ingaruka bigiye kumanukira ku isi bikagera ku bantu banze kumvira Imana abaragurishije amaso n'igishushanyo cyayo bakagirwaho n'igishushanyo bakagirwaho n'ikimenyetso mbese ntiwakize ubugingo bwawe Imana nta kindi tugusaba ntawe uguhata kubatizwa ku ngufu turakwinginga ngo tugusabire ibyo byonyine birahagije hagurukira aho uri tugusabire umugisha hagurukira aho uri tugusabire umugisha iki kiganza abantu bazakira abakunda Yesu n'ubwo bamena abakunda Yesu n'ongera mutamena abakunda Yesu n'ongera mutamena nimuzarambirwe akanwa kawe kageze mu namwe kavuge nimuvuge ngo amena oya nimuyivuge cyane iyo
ihabwa icyubahiro. Murakoze cyane guhaguruka muri iki gihande nawe bari, muri iki gihande nawe bari guhaguruka tumusabire. Turifuza kubashyira mu biganza by'Imana. Turanezerewe ku bwanyu, Imana ibahe umugisha. Ndababona bahaguruka muri iki gihande nawe bari ngo dusoze igitaramo cyacu. Imana ihabwa icyubahiro. Imana irashaka kubandukura mu gitabo cy'urupfu. Tumaze dupfukamane hano dusenge. Imana ibahe umugisha. Murakoze gutinyuka. Yesu yaravuze ati uzampamiriza imbere y'abantu, uzamuhamiriza imbere y'Imana. Uyu ni umugoroba wo guhamiriza abantu imbere y'Imana. Uzampamiriza imbere y'abantu, nzamuhamiriza imbere y'Imana. Ubu Yesu muri uyu mugoroba arashaka kubahamiriza imbere y'Imana. Yesu arashaka kubahamiriza imbere y'Imana. Nimutambuke Yesu abamugisha. Ariko binejeje mu bwenge amena. Abo munejeje mwongere mutamena. Uzanyemerere amena yirukana abadayimoni, mwongere mutamena. Kandi imitima y'abantu ikakangurwa n'uko muvuze, mwongere mutamena. Erega gushaka umunyabyaha bishaka amageza, bishaka inzira zose n'inguni zose. Byamara umwana w'Imana mu masi menshi arenga 100, aramanuka araza aza muri Burabuturo. Niyo mpamvu umubwiriza muwabona akora hino ni ukugira ngo hagire umuntu umuboneka yiyegurira Imana. Umuntu arahenze. Yesu yagiye kilometero nyinshi, nzababwira mu bihe biri imbere ajya gushaka umunyabyaha umwe, nzababwira agenda ibirometero byinshi atarya atanywa, nta moto afite, nta gare. Nzababwira uwo munyabyaha yagiye gushaka. None rero muri uyu mwanya nawe abari gushakisha inguni zose barebe ko yabona umwe gusa. Imana ishimwe ko ijuru rinesheje hakaboneka abangaba. Imana ihabwa icyubahiro. None ntawe usigaye urabona Yesu amwakira. Uyu mugoroba reka ntabwo uzagaruka, ejo hazaba hari uwaho. Kubw'igihe reka dupfukame dushimire Yesu waduhaye akatumenyesha ibyahashize. Haleluya. Kandi akadutangariza ibyahazagenza gute, ahazaza. Ari mu nzira agenja ate, araje. Tumwitegure mu izina rya Yesu. Reka dupfukame dusenge. Mana yacu, icyo dufite cyo kuvuga muri uyu mwanya ni ukugushima. Uhabwa icyubahiro. Uri mu nzira uraje. Wivugiye neza mu ijambo ryawe ko umwuka wawe batazahora arwanya n'abantu. Kwa Nowa harokotse 8. Aba ni benshi muri iki gihe. Ujya uhamagara n'ahandi hatandukanye, hakaba bihana ari benshi, ariko benshi babikuye ku mutima ni byiza. Bake babikuye ku mutima ni byiza. Icyo ukeneye kimwe gusa ni umutima uhindutse. Ntabwo aba bantu bashobora kwihindura nkuko nanjye bitari gushoboka. Rabizi hakoreshejwe imbaraga nyinshi z'abantu ngo bihinduke biranga, ariko mpuye nawe nahinduka byera. Izina ryawe rihimbazwe. Umugabo wo guhamya rero ibyawe biratuma ntavunika mu isengesho. Ndagusabye kuko wampinduye uhindura abana bawe, aba bakecuru, aba babyeyi, uru rubyiruko urukize, kuko wanyujije nasenze cyane, niyirije ubusa cyane, ahubwo bafashe kubw'ubuntu bwawe. Bafate nabo kuko bakunda nk'uko unkunda, kugira ngo twese n'ibiteraniro riraha tukwitegura muri mu nzira ugaruka. Twese tuzagusanganira tudakozwe n'isoni. Ibuye rigiye kumanuka, Kristo ugiye kwimika ubwami. Inkuba zigakubita, imirabyo igakubita, imisozi igahinduka birahaye, inyanja zikazamura abo zajyanye. Bizaba ari igihe giteye ubwoba. Bizaba ari igihe imbunda n'ibikomeye biri ku isi nabyo bizabura aho birigitira n'ababikoresha. Bizaba ari igihe giteye ubwoba. Ku bana b'Imana bizaba ari igihe cyo kunezerwa no gutabarwa. Dore ko kwitegura. Icyaha kidutandukanye nawe ugikiza abizera, kandi ugenderera abandi nanjye ntusi. Twese tujye kwitegura, kandi abakomeye turinde gusubira inyuma, aboroheje bongere imbaraga kubwa Yesu Umukiza wacu.